Halo ikaze kuri mwese nanone nitwa Fiona uyu munsi ngiye kubereka uburyo ukora umuceri witwa Jollof. Jollof rice ni umuceri ukundwa n'abantu benshi cyane umaze kugira kwamamara kwisi hose cyane cyane uzwi ku bihugu gihugu cya Nigeria n'igihugu cya Ghana, ariko uyu muceri ukaba waraturutse mu gihugu cya Senegal muri Wolof empire ariho izina ryaturutse. Uyu muceri rero bakunda kuwutekera ku nkwi cyangwa ku makara kubera ko ari umuceri w'iminsi mikuru. Niyo mpamvu rero nshimira uyu munsi umuntu twatekanye twagiye mu gikoni cye ikabuga. Imana iguhe umugisha, tuzajya tubikora cyane kugira ngo dusure abantu dutekane nabo. Mfitanga rero ibitunguru by'umutuku, nakase n'ibitunguru bya mwayene nka bitatu. Mfite tangawizi nzikase binini. Mfite na tungurusumu nayo nakase ari nini. Hanyuma ku ruhande rw'uru ufite ibirungo bitandukanye. Iyi ngiyi ni curry powder cyangwa simbambiri. Iyi ni garlic powder ariko ushatse ubaye utayifite nabwo nta kibazo. Iyi ni paprika nkeya kandi kitwa nutmeg nako kujya gahumuze. Iyi ngiyi ni chicken seasoning iyo bakunda kwita magi y'inkoko. Iyi ngiyi rero ni inkoko, naguze inkoko y'inyarwanda niyo yaba nziza kurusha. Ibi ngiye kubishyira umunyu, shiremo amazi birengere, amazi arengere, hanyuma dutogose. Aya mazi ndaza kuyakoresha mu guteka umuceri, urumva abaye arimo menshi nibyo byiza. Inyama rero inkoko nayishyize ku mbabura imaraho isaha yuzuye. Nkuko nababwiye amazi agomba kuba arimo menshi kugira ngo uze kuyakoresha utaza kuvangamo amazi akonje ugiye guteka umuceri wawe. Iyi nyama nkuko nababwiye rero ni inyarwanda, ubaye ukoresheje inzungu byashobora kugorana kuko isha vuba itarajyamo uburyohe kuri recipe. Nshizemo rero teye, murumva ko uyu mufa uza kuba uryoshye cyane kuko twawushizemo ibintu byinshi nubwo utogosheje. Ku bantu bakunda rero gutogosa ushobora no kunywa gutya atari ibingibi tugiye gukora bya jollof rice, bishobora kuryohera kuko harimo ibintu byinshi byiza. Dukomeje rero uyu mufa cyangwa amazi y'inyama niyo ari buze kubutuma umuceri ugira gu nziza. Ushobora gukoresha n'inyama isanzwe ugakora beef jollof, twibaza ko bishobora kuba nabyo byaryoha. Inyama nko mubibona imaze gusha, iraburaho gatoya cyane aho tugiye kuyirangiriza mu mavuta kugira ngo ishobore kugira irangi yaryo. Muri aya mavuta rero ngiye gushiramo igitunguru gikase kugira ngo amavuta nayo aze kugira gu, aho bibuze gutuma nta hantu dutakariza uburyohe ku nkoko yacu. Ubutunguru nabwo rero tuza kubushira kuri wa muceri kugira ngo biryohe kurushaho. Murabizi ko ubutunguru buri caramelize cyangwa bwahinduye irangi bugira uburindi buryo buryoha kurusha ibitunguru bisanzwe. Ahangaha inkoko twayisizemo kugeza ihinduye irangi ushobora kugutwara nk'iminota igeze kuri 7 cyangwa 10 bitewe n'imbabura uburyo irimo kwaka. Ushobora kwibaza se ubaye ushaka kuwutekera kuri gaze nabyo byashoboka, gusa harimo akantu niba mujya mwumva ibiryo byatekewe ku nkwi hari uburyo bimera neza. Igishobora kubyegera iyo gudu ushaka ni imbabura, niyo mpamvu ariyo twakoresheje, ariko ushobora kubikora no kuri gaze nta kibazo. Ngira ngo murabona ko inkoko isa neza iraryoshye. Ahangaha naho ushobora kuririra ahangaha ubaye utari bukore iyi jollof rice.
byasabye kwihangana kwinshi kugira ngo tutaryaho mbere yuko tuyishyiramo kuko yasaga neza, yari iryoshye bya hatari. Mugenzi wanjye rero arimo gukata izi ngizi bell peppers, pavuro z'umutuku. Nakoresheje ebyiri kuri recipe. Ndimo gukoresha ibiro bibiri by'umuceri, ibiro bibiri by'inkoko. Rero nashizemo izi ngizi bell peppers ebyiri, n'inyanya twavuga yenda n'inyanya 8 gutyo, n'ibitunguru nka 2, hanyuma na tangawizi. Shizemo amazi make kugira ngo bize gushobora gusya neza. Hanyuma ndimo gukoresha umuceri uyu nguyu w'umutanzania kubera ko ari ukunda kuboneka mu Rwanda ku bantu benshi, ariko ubaye ushoboye gukoresha basmati niyo yaza gutandukana neza, ariko ndashaka kwerekana umuceri usanzwe dukoresha hano mu Rwanda. Uyu muceri rero kugira ngo utaza gushirira tugomba kuwukuramo starch, so birasaba ko woza uburonga nibura inshuro 3 kugira ngo amazi aze kuba ari umwe asa nk'amazi atari umweru w'umuceri. Hanyuma nkoresheje amavuta twakoresheje dukora inkoko. Mfata ubutunguru, ubutunguru bubiri bya mwayene, hanyuma kugira ngo bitandukane. Nakoresheje nanone bya birungo twakoresheje hahandi, kugira ngo uyu munsi muraza kubonamo ibyo nasanzwe nkoresha nka magi, ariko nashakaga kugira ngo tugire taste iri authentic iyo yegereye nk'uko iyo bakora. Nashizemo sauce tomate. Izi ni sauce tomate enye, zimwe za salsa, ariko byaterwa n'icyo urimo guteka. Nkoresheje enye kubera ko nakoresheje ibiro 2 niko nabivuze mu kanya. Harimo bay leaf. Bay leaf ziraboneka mu masoko asanzwe. Hanyuma nshizemo ya jus yatumaze ku blendinga. Hanyuma nshiramo umunyu kugira ngo seasoning. Urabireka bikabanza bikavamo ububisi, byabaye nk'iminota yenda nka 15. Nko mubibona bimaze kwegerana, bimaze kuvamo y'inyanya mbisi. Hanyuma nshiramo wa muceri wanjye twamaze kuronga. Ni ngombwa cyane kuri ya muceri uburonga, kuko nutawuronga bizahita biba igikoma, kuko uyu ni umuceri utekeshwa iyi sosi ifashe. Birumvikana ko utabikoze gutyo bishobora gushirira. Hanyuma nshiramo y'amazi yasigaye twayunguruye yavuye mu nkoko. Ko mubibona biracyafashe, birasaba rero ko nongeramo amazi makeya kugira ngo birekurane. Ubaye ufite rero uriya mufa mwinshi uhagije wakoresha uriya nushiremo amazi na make. Hanyuma mfashe bay leaf, mfata rosemary, mbishiramo ahangaha nabyo kugira ngo bize kuzanamo nziza cyane. Kugira ngo rero bize gusha neza, nshize amakara hejuru kugira ngo nze gukoresha akariro gakeya. Murabibona rero umuceri nako kanya ubutangiye gusha, uraryoshye. Mwagerageza mukatubwira uko wari umeze. Ushiraho inkoko rero ahangaha kugira ngo uze kuyirya itavanzemo mu isosi. Urumva ko twayikoze mbere yamaze guhora. Nishizeho ahangaha kugira ngo yongere kugira ubushuhe buze kuva muri steam. Mwatubwira rero niba mwayikunze. Mwege mukunda umuceri wa hehe? Ese ni Nigeria cyangwa Ghana? Dutangire kurwanira ahangaha, ariko ndabizi ko hari abakunda utandukanye. Naho ubutaha, goodbye.